He asha, ibintu koko biragorana, birakaze pe. Aho nemereye ko ibintu bikaze, naho namaze kumenya umugore neza icyo ari cyo. Muntu ugiye gushaka umugore, sha itonde pe, kuko umugore, sha ndakubwiza ukuri ko umugore ari isasu ryigendera. Niba uzi grenade, mine, ntaho mine itandukaniye n'umugore muri rusange. Ariko baza umugore, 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 uzi umugore nyamugore, umugore uvuga amagambo 5000 ku munsi, ubwo tayari atari yuzuza 5000, nta kintu mwavugana. 5000, ubwo reka bigere saa 5:49 akiri mu 4500 cyane. Ubwo yaba yasinziye, yashaka buryo ki ashaka andi magambo asigaye paka gitanu cye kikuzura. Umugore sha, wowe ubwo uri guhubukira kujya kuzana umugore, umugore ni indi mode. Hano wanga indi mode, indi mode bavuga n'undi ni umugore gitanu cyuzuye ku munsi, mu gihe umugabo wenda iyo yagerageje neza, agerageza wenda kuvuga nk'amagambo wenda icyatanu, icyatatu gutyo. Ariko umugore kugira 5000 bye bituzura, yakemera akanaririmba kandi indirimbo aririmba ntabwo ari indirimbo zisanzwe, indirimbo zo gucyurira, iz'ibitutsi, Sha, namenye umugore, namaze kumumenya neza ari uko nahamagaye we nendaga kuzashaka. Noneho muhamagaye, mu minota 2 yari amaze kuvuga amagambo arenga 2500. Avuga ngo azaba atandukanye n'abandi. Sha, aho barakera ndahindura, ndaswapisha, nshaka undi mugore, kuko uriya mu gihe abandi bagore bavuga amagambo 5000 ku munsi, we yazajya avuga 15,000. Ubwo ndakubwiza ukuri ko byanga byakunda nta mugore utandukana n'undi, ariko nanone habaho kubagarukira. Ariko nawe ntabwo nahita mbagarukira ako kanya, ariko nanone kanongere mbagarukire da. Hari ibyo badufashamo, ariko natwe tuba twabigizemo uruhare. Si ukuzuza isi se? Yakuzuza isi wenyine se tudahari? Oya. Ariko wareba amajambo menshi n'amagambo menshi, sha harimo ibintu by'umugore pe. Reba amagorane, kugorana, sha ni hatari kabisa. Ni ukugorana koko, ariko nibyo aba ari mu kazi ke. Nyanga byakunda tujuje amajambo ye, ngareka kuzuza kureka kuvuga amagambo 5000, ntabwo yahembwa n'ubundi. Arega umuntu wese aba agomba gukora akazi ke nk'uko yagahawe. Umugore kugira akazi ke kuzure neza ni ukuvuga amagambo 5000 kuzura, tayari akagenda akayafunika neza fresh, akayafunga. Ubwo ikinatanu ntabwo biba bikunze, akazi ntabwo biba gakoze neza nk'uko kagenwe cyangwa se nk'uko kifuzwa. We icya mbere ni ukuzuza amagambo 5000 byuzuye. Yagutuka, yagutesha umutwe, yakugira ibyo, ntabwo bimureba. Cyangwa ubwo ni 5000 bye bikuzura tayari. Kugorana, kugororoka, imigorora, ibintu byagoramye, kubigoramisha. Harimo ijambo umugore. Umugore ni ibyago gusa, nta kizima kirimo. Ngo ntabwo mbabujije kubashaka da, mubashake, ntabwo mbabujije rwose, mugire mushake mwishakire, abagira iyo bajya baragenda. Umugore, cya ijambo umugore ngiye nsigaye mbyumva nkumva ndatinye kabisa. Ni amagorane, ibyo aribyo bita amagorane. Yewe, ikintu cyantunguye cya mbere kibaho ni ukumva ko agomba gukora akazi ke nk'uko agakwiye. Ubundi bakora kiyedi, akazi kabo bagikora kiyedi, bagomba kwinjiza, byaba nijoro, byaba ku manywa, byaba mu mvura, mu kwezi, mu ki, tayari 5000 agomba kubifunika. Adafunitse 5000 ntabwo byavamo kabisa. Umugore ni qualité kabisa, umugore. Abagore ni hatari, ni hatari kabisa. Ibintu byo kugorana nyine, turuka kugorana nyine, nawe uri kubyumva n'umuntu bagiye kumwita izina, kumva ko ugomba kugorana byanga byakunda. Umugore kugorana, akakugora byanga byakunda, uko byagenda kose nyine ni tayari, ni ukukugora, akakugora 100%. Atakugoye nta cyajya mbere tu, nta cyajya mbere. Ngo ni ukugorana paka, ni ugutegereza paka nyine igihe upfiriye gusa, ukabimenya neza ko amagambo 5000 bitari byuzura nta mahoro ugomba kugira. Tegereza basi, nushaka umuvugisha hakiri kare, amagambo 5000 bye yuzure hakiri kare, ubone ubugira amahoro. Mu gihe 5000 bitari byuzura, cya yakubwiza ukuri ko bitapfa kuvamo kabisa, ntabwo byavamo tu. Ubwo nyine ni ugutegereza bitanu bye bifunzwe, 4900 wapi. Icyo gihe nta kazi aba yakoze, aba akiri gutangira. 100 rye riba rikenewe kugira rirangire, rikuzura, bitari bikaba birarangiye. Naho se sha, ubugore butangira kera. Abo urugero ruto, wenda uzarebe nk'akana gato, akana k'agahungu n'ak'agakobwa bicaye hamwe cyangwa se bahagaze ahantu hamwe bari kuganira, uzabona itandukano ry'umuhungu n'umukobwa. Agakobwa karagenda gatacyo utwana tw'udukobwa hasi dutoya ni 2000, kibiri cyaho umunsi wose, kibiri kabisa karagikubita hariya. Ariko umuhungu, intama z'Imana, usanga batuje. Ariko nyine nta kundi bibaho, umuntu utarashaka nawe, ariko nyine gerageza urebe nyine. Ariko niba ugiye gushaka nyine, wizere ko nyine byo kugorwa nawe ugomba kugorwa, kandi nta kundi bibaho. Ariko no kurwubaka neza, kurwubaka kwiza, uri umugore, niba avuze amagambo 100, kubita 200 uhangane nawe. Navuga 200, uvuga 35. Navuga 1000, uvuga 2500. Rero ngo wongera kugorwa, ariko wakugora gute? Akugoye ute? Ntabwo byavamo. Avuga 1000, uvuga 200, avuga 200, uvuga 4500, azajya kugufata ya wayarangije. Aba buri mbese uzaba umuzibije. Ubugore bwo bwatangiye kuva kera, no muri Bibiliya ndakeka murabizi, muri Bibiliya murabizi, kuva kera ku bw'abami abagore bari abagore kabisa. Kuko umugore ntakunda, ariko nta kundi bibaho. Ntabwo mubujije gushaka, ariko nyine mu buryo ugiye gushaka, umubiri wawe wongeyemo akandi kanyama ko kugorwa tu, kuko kugorwa uzagorwa, kuko gitanu cyo agomba kugikubita da. Agikubise ntabwo byavamo, ntabwo ryarema burya. Mubeshye se niko da, agomba abagira inama nyine ziri aho ngaho, utuntu twa mpesiyo ngenda nukubitamo buke buke, bagira utuntu tw'utunama. Reka utunama ni ngombwa, inama ni ingirakamaro mu bantu. Cya nawe umugore, ehe, ndebotse dore mbese ngo dore ngo urakanura umugore wamukura he se? Umugore ni umugore papa, ibyo bintu muceceseho akantu gato. Umugore wamukura he se? Utamuzanye se ubwo wazana iki? Eh? Wazana iki? Nanjye ko ngiye gushaka invitation, kari ngiyi, ko ndamuzana umusiba ejo, bite byawe? Umuntu azababeshya, mugomeze namwe mu byishinge ngo yaravuze ngo avuga 5000. Navuga bitanu, uzavuge birindwi, urebe niba uzapfa. Ah.